kugukubita baramufungirana iyo watorotse bakagukubita tuba turi mu ishuri batari kurira bajya badufungirana abo bana bavuga ko mu masaha yo kurya abataratangirwa amafaranga yo kurira ku ishuri ngo bafungiranwa mu ishuri ndetse ngo rimwe na rimwe bakanakubitwa bakagufungiranya watoreka bakaguhana barabakubita baramufungirana iyo watorotse bakagukubita tuba turi mu ishuri batari kurira ibivugwa n'aba bana byongera gushimangirwa n'ababyeyi babo bavuga ko aba bana babagejejeho amakuru y'ibyo bakorerwa bo bakavuga ko abana bataratangirwa amafaranga yo kurya ngo bakwiye kugaburirwa hanyuma ngo ababyeyi babo bakagenda bishura uko ubushobozi bubonetse cyangwa se ngo bakajya bareka batuye hafi y'ikigo kujya bajya gufatira amafunguro iwabo afungirwa mu kigo kuko ikigo kirazitiwe ndetse niyo hashize igihe kirekire urugero nk'iminsi 10 amafaranga atarayabona n'igiti kimugeraho muyandi magambo kubita umuntu nyafu barabafungirana noneho abatanda amafaranga bakabicaza aha bakabaha ibiryo abandi bicaye hariya babarebe nyine kugira ngo baze babwira ababyeyi gushaka ayo mafaranga kayibona n'ababyeyi ntayiko batagize ibyo bintu birabangamye kugira ngo bitaza kumuderuja mu bwenge mu mureke arye nande mumbare hideni ndetse nima nta nayo natanze icumwero n'igishira umwana ari kurya mumpamagaze nimumara kumpamagaza nzaza nisobanure nshobora no kubaha n'igihe cyo kwishura twifuzaga ko nyine kubera ko twagize amahirwe mukageri wacu mwazadusurira abayobozi b'ikigo cyakabara none mukabaganiriza ku mbogamizi abana bahiga twe batubwira noneho iki kibazo kikaba cyakemuka umuyobozi w'urwunge rw'amashuri rwa Kabara bwana Maniro Jean Claude ahakana ibyo gufungirana no gukubita abana bataratanga amafaranga yo kurira ku ishuri ntabwo n'ubwa mbere byumvise twebwe icyo dukora ni ukuvuga ngo umwana w'umubyeyi utabonye ubushobozi bw'amafaranga agerageza kandi nzi neza yuko umubare munini ni wo bataranagerageza no kwinjira muri gahunda ariko icyo dukora ni ukubashishikariza tubumvisha yuko ikibazo atari amafaranga ahubwo ko ibiryo basanzwe barya bakagombye gukekuraho akaba ibyo bahereza abana bakaza kubinywa ku ishuri umuyobozi w'akarere ka Musanze wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Kamanzi Axel avuga ko ibikorerwa aba bana bibaye ari ukuri koko ngo cyaba ari n'icyaha akavuga ko bagiye gukurikirana iki kibazo usibye no muri gahunda yo kugaburira abana ku mashuri no mu bindi byose ntabwo byemewe guha umwana ibihano nk'ibyo ngibyo kumufungirana kumutandukanya n'abandi kumukubita kumubabaza umubiri ibyo ntabwo byemewe rwose byaba ari icyaha gihanwa n'amategeko usibye no kubikosa wenda turakurikirana iyi kesi by'umwihariko tumenye neza ukuri kwayo gusa niba ari n'uwatekereza kubikora gutyo ni icyaha gihanwa n'amategeko ababyeyi barera kuri iki kigo cya Kabara baravuga ko iyi gahunda yo kurira ku ishuri nihatabaho imikoranire myiza hagati yabo n'ubuyobozi bw'ikigo ngo abana bamwe bari bureke ishuri kuko ngo hari abafungiranwa bakanakubitwa bikarangira banze gusubira ku ishuri atanaze munyarugendo mu karere ka Musanze